abakurikiye imirimo hano kuri YouTube. Uyu munsi mu kiganiro cyacu tugiye kurebera hamwe impamvu utagomba guha umwana wawe muto cyane amata y'inka. Umwana muto turi kuvuga hano ni umwana ufite munsi y'umwaka umwe. Ubundi abantu benshi nyine ukunda gusanga bakunda gufata abana babo bakiri bato bakiri munsi y'umwaka umwe kumva nyine aramuha amata y'inka asimbure amata y'ibere. Ariko ibi ngibi si byo, ni ibintu bibi cyane, si byo bishobora no gutuma n'umwana wawe agira ibibazo byinshi cyane ngiye kubabwira byanamuviramo no gupfa. Rero ntago nta na rimwe byemewe gufata umwana wawe ukiri mutoya ngo ufate ngo umuhe amata y'inka uyasimbuze amashereka. Impamvu ni uko rero ubundi umwana nk'uko tubizi intungamubiri ze iyo akiri muto cyane atarabasha kurya aba azikura mu byo umubyeyi amuha cyane cyane nk'amashereka. Rero mu mashereka umubyeyi amuhamo intungamubiri nyinshi cyane harimo n'intungamubiri twita iron. Iyi iron akaba ari umusemburo ujya gufasha kuba gukora amaraso. Iyi iron ikaba iba mu musemburo nanone mugari witwa imoglobine. Uyu musemburo ukaba uba mu kanyangingo ariko kitwa red blood cell gato cyane kaba mu maraso. Akanyangingo rero iyo katari gukorwa neza nibwo tuvuga ko umuntu afite ikibazo cy'amaraso makeya. Rero impamvu noneho amata y'inka ari mabi cyane ku mwana muto cyane ukiri munsi y'umwana ni uko amata y'inka nyine ubundi agira uwo musemburo wa iron muke cyane, sibyo? Uwo musemburo wa iron kuba ari muke cyane ntabwo ubasha kugira nabwo uhaze umwana nyine abone abashe gukora amaraso ntagire ibibazo byo kugira amaraso make cyane. Kandi n'uwo musemburo wa iron wo mu mata y'inka, sibyo? Nubwo nawe ari muke cyane nawo ntabwo umubiri w'umwana ubasha kuwakira ngo ugufate nyine. Usanga nyine akenshi awufata nyine ugahita wakawunywa ugahita nyine mu byo yasohoye hanze yituma n'icyo ugasanga nyine umubiri w'umwana ntabwo ukoresheje. Ikindi nanone uwo musemburo wa iron uba mu mata y'inka aho ubera mubi nanone ni uko usanga utuma amara y'umwana agira ibibazo, sibyo? Agatangira kuva agashwanyuka agatare ibyo twita enteropathy. Uyu musemburo iron wo mu mata y'inka yica amara y'umwana akiri mato cyane akayajya atangira kuzajya ava nyine ugasanga nyine amara ari kuva akaba yamutera ibibazo byo kugira ikibazo cyo kubura amaraso. Rero ibyo bintu bitatu by'ingenzi cyane ibyo bintu by'ingenzi cyane bituma nyine amata y'inka se cyangwa se amata y'inka adakwiye gusimbura amashereka ku mwana muto cyane. Kuko amata y'inka uwo musemburo nk'uko nabibabwiye wa iron sibyo uba urimo keya sibyo, kandi n'umwana atabasha kuwakira neza kandi bikaba n'amata y'inka akaba yanamutera n'ibibazo by'uko sibyo amara ye ashobora kugira ibibazo agatangira kugenda ava agacika ibisebe nyine akava nyine, sibyo? Rero amata y'inka si ikintu cyiza cyane umwana muto cyane ntabwo agomba gusimbura amashereka. Ni byiza rero ko umwana ukiri munsi y'umwaka utagomba kumuha amata y'inka, sibyo, ngo asimbure amashereka. Umwana ukiri munsi y'umwaka agomba gufata amashereka cyane cyane amezi atandatu agomba gufata amashereka gusa nta kindi kintu afata. N'ubundi yatangira kugenda hejuru y'amezi atandatu ukagenda kugenda umuha ibi utundi turyo tugenda tumuganira ko buhoro buhoro nanone utazamuriyeho ngo umuhindurire cyane, sibyo, kugira ngo utazamutera ibyo bibazo nyine byo kuba yagira indwara yitwa y'amaraso make, kugira amaraso makeya cyangwa se twita iron deficiency anemia. Rero amata y'inka nyine impamvu ari mabi ku bana bakiri bato cyane ni uko abatera ikibazo cyo kugira amaraso makeya cyo twita iron deficiency anemia, byatewe n'uko wa musemburo iron umwana aba atari kubona neza cyane. Umugore rero sibyo ndagira ngo iki kintu ugifate ucyumve neza, sibyo? Umwana ukiri mutoya ukiri munsi y'umwaka ntabwo ukwiye kumuha amata y'inka ngo asimbure amata y'amashereka. Mwakoze rero gukurikira umuyoboro hano kuri YouTube nkuko bisa nk'imari kumwe n'ufite na Majari Stide nawe utaha mu bindi biganiro nyiri mwongeye mukore like na subscribe mukurikirana yacu.